Yesu nashimwe bene data, dushimiye Imana iduhaye umwanya wo gukomeza kuganira ku gitabo cy'umugenzi, dusenga Imana. Mana tugushimiye ko wabanye natwe muri urugendo rwo kuganira iki gitabo cy'umugenzi, tukaba tugeze ahangaha tugiye kongera gusubukura. Wongere udushyigikire, bane n'akanwa kacu umwuka wera, dusobanurire ijambo ryo muri iki gitabo nk'uko abishaka. Abazaryakira bose bazagubwe neza, bazahabwa umugisha. Dushoboze kandi twese udufashe muri ryo, rifata umwanya wa mbere mu mitima y'abazaryumva, mu izina rya Yesu amen. Ushize twari turi kumwe, tugeze ku bungeri twasezeranyeho tuvuga uko abungeri baherekeje abagenzi, tuvuga n'ibyo abungeri bababwiye babasezerera. Turakomeje rero bavuye kwa Gihanda ndetse no ku bungeri, dukomerejeho uko urugendo rwagenze cyangwa rwakomeje. Imana nishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza bwose uko bwanditswe na Yohana, igice cya 10 n'umurongo wa mbere. Haravuga ngo ni ukuri ndababwira yuko uwinjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, ahubwo akuririra ahandi, waba ari umujura n'umunyazi. Amen. Iri jambo dusomye ni naryo dukomerezaho, naryo dusanga aho ngaho tugiye gusubukurira. Aka gatabo k'umugenzi kavuga ko aba bagenzi bamaze gusezeranaho na ba bungeri, nk'uko ubushize twabivuze. Bari bamaze kubaha rero inzandiko, bababwiye kwirinda abariganya, bababwiye ko amaso no kwirinda gusinzira haroze, undi arabasezerera. Uyu mwanditsi aravuga ngo ndasinzira ndongera ndota mbona aba bagenzi bamanuka ya misozi baca mu nzira ijya mu rurembo rwo mu ijuru. Hasi y'iyo misozi ibumoso bw'inzira yaho hari igihugu cyitwa Nyirandabizi. Muri icyo gihugu haturutse inzira nto y'ikigorogoro ihuye n'inzira aba bagenzi bacagamo. Mu mayira abiri bahahurira n'umusore uturutse muri icyo gihugu witwa Ntabwenge. Mukristo aramuramutsa aramubwira ati urava ukajya he? Ntabwenge ati navukiye muri kiriya gihugu ndajya ku rurembo rwo mu ijoro. Mukristo ati wibwira ko uzinjira mu irembo ryarwo ute? Ngira ngo nugera uzabona ibinanirana. Ntabwenge ati nzarwinjiramo nk'uko n'abandi barwinjiramo. Mukristo ati ufite iki uzereka abo kuri iryo rembo ngo bakugururire? Ntabwenge ati nzi ibyo umwami wacu akunda, ngira ingeso nziza, nishyura uwo mbereyemo umwenda wese, ndasenga, ntiyiriza ubusa, ntanga igice cya 10 cy'ibyanjye, kandi nasigiye igihugu cy'iwacu kugira ngo njye iyo ngiyo. Mukristo ati ko utinjiye muri rya rembo rirasukirwaho ryo muri iyi nzira, ahubwo waciye muri iyo nzira nto y'ikigorogoro. Nicyo gituma nubwo wiyogeza ntinya yuko ku munsi w'urubanza utazinjizwa muri urwo rurembo, ahubwo urubanza ruzagutsinda kuko uri umujura n'umunyazi. Rya jambo twasomye. Imana nitugirire neza cyane. Ntabwenge ngo yaravuge ngo yemwe bagabo ngo muri inzaduka simbazi, ngo mwemere gukurikira ngo idini y'iwanyu, ngo nanjye ndakurikira iy'iwacu, ngo ninige yuko byose bizaba byiza. Iryo rembo muvuze ngo bose bazi yuko riri kure cyane y'iwacu, ngo nibwira yuko abantu b'iwacu ngo nta n'umwe uzi n'inzira irigeraho, ngo kandi ntacyo bitwaye ngo ko dufite iyacu inzira ubonye nziza y'ubusamo bihura n'iyi. Mukristo abonye yuko ngo yiyita umunyabwenge, yongorera byiringiro ati yongorera byiringiro ati umupfu yarusha uyu kuba uwo gukira. Tugenze dute? Dukomeze tuvugane nawe cyangwa tumwikize? Bavandimwe, mu nzira ijya mu ijoro, mu rugendo rujya mu ijoro, umugenzi uganayo kuri ahura n'ibintu bikomeye. Igituma ibi byose tubivuga, umuntu ashobora no kumva izi nyigisho akavuga ati ariko se igihe nakirijwe abo bantu ko ntarababona.
impamvu utarabona ni uko udafite amaso amenya akwiye areba ngo umenye abakristo nyakuri n'abishushanya n'ababeshya. Aba ngaba iri jambo aya magambo atubwiye ko ngo bahuye n'umugabo witwa Ntabwenge batandukanye n'abungeri. Urumva umuntu agera ahantu heza ariko yagera imbere agahura n'ibindi. Umugabo witwa Ntabwenge ngo yari avuye mu gihugu cyitwa Nyirandabizi. Abakristo benshi cyangwa amadini menshi abantu bazi ko bazi iby'Imana ndetse no kubivuga bivuga cyane, babishyize mu ndirimbo cyane, bagiye bashakisha uburyo ibintu by'Imana berekana ko babizi, ku buryo ushobora guhamagara umuntu mu gitaramo cya bisa akaba yaririmba avuga iby'Imana, wamuhamagara mu bamwe ba vino nabwo akayivuga iyo Mana, wamujyana mu gitaramo icyo ari cyo cyose akaba yabyerekana. Ni umuntu wo mu gihugu cya Nyirandabizi, arabizi gusa ariko ntibiba mu mutima we. Kandi dusanze Ntabwenge ngo yarababwiye ngo mvuye muri kiriya gihugu kandi ntajya ku rurembo rwo mu ijuru. Umukristo aravuga ati ese muvande ko ndeba inzu ruturutse Matariyo kutinjiriye ku irembo rirasukirwaho, iryo rembo ni Yesu. Iryo rembo ni Yesu. Hari abantu neza batigeze binjira muri Yesu batamubonye, ariko kumuvuga, kumuririmba, kwamamaza ibye, kumwitirirwa ni benshi rwose baba baraguriye. Nta n'umupagani rurira umupagani wa wundi mubisi ugipfa kuboneka, n'uhari yaraguye wamamaza yakubwira izina ry'ubukristo yabatijwe, apfuye yabona baza kumuhamba mu idini yiwe. Abo rero nabo mu gihugu cya Nyirandabizi barahari, baragwiriye babizi ariko batabishyira mu bikorwa. Kristo aramwihanangiriza rero, ukwiye kujya uvuga ukuri aho uca hose. Aramubwira ati iyo nzira ni iy'ikigorogoro, ni ntoya, yuririye ahandi, ngo yaruriye babona baguyeho. Ati none uribwira ko bazakwakira gute? Kristo aramubaza ati ufite iki muri wowe kizatuma ku irembo bakugururira, ku irembo ry'ijuru? Ntabwenge arababwira ati njye nzi ibyo umwami akunda. Tuvuze ibintu byinshi yashubije mwabyumvise. Nzi ibyo umwami akunda, niyiriza ubusa, ntanga igice cya 10 cy'ibyanjye, nishyura uwo mbereye mu mwenda. Mbese arata imirimo. Hariho abantu bivuga ko imirimo yabo izabatsindishiriza, ariko ntabwo dutsindishizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo dutsindishizwa n'ubuntu bwa Kristo no kwinjira muri we duhinda umushitsi. Ntabwenge yashubije biriya byose navuze, ngo bagerageza kuganira nawe ngo ahari bamugorora akamenya ubuntu bw'Imana. Ntabwenge ngo babona ni umupfu wihimbaza. Kristo ngo yongera abyiringira avuga ati ese tubigire gute? Uyu mugabo dukomeze tujyane nawe, ese tumusige tubigenze gute? Ngo ndabona ngo umupfu yarushoye kuba uwo gukira. Hariho abantu batacyumva ijambo ry'Imana rizima kandi batavuye mu matorero bayarimo, ariko barangije bapfuye. Abagenzi rero ngo barakomeje bajyana na Ntabwenge, akomeza kwihimbaza, yamamaza imirimo ye, avuga ko yitanga, avuga ko ashoboye, avuga ko atanga icya 10 cy'usoge na nyiraga agasogereza, abereka ko nta kintu ayobeye cyo mu Mana. Bene uwo nta kindi wamukorera. Rero abagenzi aka gatabo kavuga ko bakomeje urugendo rujya mu ijuru. Ngo baje kumusiga rero, bamaze kumusiga barakomeza, ngo bageze imbere rero ngo bahura n'undi mugabo witwa Musubiranyuma. Ngo uwo nguwo nawe ngo yari atwawe n'abadayimoni ngo 7. Ngo hanyuma ngo bagigeze ngo bamurebe mu maso, ngo bahisha mu maso kuko yari afite isoni zo kwaguye. Ngo umukristo abaza Byiringiro ati sura mugabo uramubonye? Byiringiro avuga ngo ngira ngo ndamubonye, ngo anyuze habwera bwera, ngo afite isoni z'ibyo yakoze, ngo atwawe n'abadayimoni. Ngo ariko ngo ndebye mu bitugu bye ngo nsanga handitse mu izina rye ngo uriya yitwa Musubiranyuma, ngo ni uwo mu mudugudu wa Murekamana. Ngo urwandiko ruri mu bitugu bye rivuze ko aguye burundu aretse Imana buheriheri. Hariho n'abareka Imana rero baba batuye mu kindi gihugu, kuko Yeremiya yaravuze ngo havamo umuntu wiringira undi muntu akishima amaboko ye, ngo azaba ameze nk'igiti cy'inkokore cyo mu butayu, ngo gituye ku gasi ko kubukuna, ngo ibyiza n'ibiza ntazabibona. Ariko aravuga ngo hahirwa uwiringira uwizera Uwiteka amara ibyiringiro, ngo azaba ameze nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi, ngo cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ngo ibibabi byacyo ntibyuma, ngo icyo azakora kizaba cyiza, ngo nta nubwo icyo giti kita ku mwaka wacanyemo amapfa. Iyo ibintu bihurura ntabwo icyo giti bikireba rwose. Imana nishimwe cyane. Turi ibiti bibiri mu itorero, hariho umuntu bari mu mudugudu wa Murekamana, ibyiza byo gufashwa ntabimenye, abona abantu barira bafashijwe akayoberwa ibyo barimo, abona buzuzwa n'icyo ukamubona kandi yararambye rwose, arimazemo imyaka, aratangiranye n'idini yiwe, ariko
ibyo gukizwa bitari mu mutima we. Uwo rero ngo bahuye n'uwo mugabo ngo bituma batekereza cyane, batekereza nta bwenge basize inyuma, kandi nawe wibwira ko ari mu Mana ko nta bwenge yarabwiye ngo iyo nzira, iryo rembo riri kure y'iwacu, hariho abantu bari kure ya Yesu. Iyo Yesu ntabwo bigeze kumubona, ngo iryo rembo riri kure y'iwacu, niko nta bwenge yababwiye. Hari n'andi magambo tutavuze yababwiye ngo umuhango w'iyi nzira iva iwacu mu mudugudu wa Nyirandabizi ngo umaze imyaka nk'igihumbi, ngo bene uwo muhango ngo n'abagabo bakomeye ngo bo mu rurembo rwacu bemeje ko ari ukuri, ngo sinumva n'uburyo Imana nayo yazawuhakana. Hari abantu bibwira ngo kuva kera itorero ngo byari bimeze gutya, ngo n'abandi bagiraga gutya, bakibwira ko ibyo bintu kuba bitinze, ibyo bintu bitari iby'Imana kuba bitinze bishobora kwemerwa. Niyo byakwemerwa n'abantu batari bake ariko Imana itabyemera, ntabwo ibyo byavuga ko cyaba ikimenyetso cyemeza Imana. Ntawemeza Imana, Imana niyo itwemeza ahubwo tukayemera. Batekereza rero ko kuri abo bantu bagiye bahura ngo bavuga kuri Musubiranyuma, ngo utwara abadayimoni 7 ngo bagiye kubona babona bamukatishije mu kandi kayira. Bituma rero ngo abagenzi baganira, ngo umukristo aravuga ngo ngo bavuga kuri abo bantu. Hari igihe abantu b'Imana bavuga ku bantu ku buryo basubiye inyuma, ukibaza hari umuntu muba mwaratangiranye akunze iby'Imana, ashyushye abishaka mutaramana, wazajya kubona ukabirwa iyo yanyuze akabacika akagenda, ukabirwa ahantu yaciye. Bibaho ngo byatumye umukristo aganira na mugenzi. Umukristo aravuga ngo abonye ako kayira amusubira inyuma, abadayimoni 7 bamunyujijemo bamutwara. Iyo umuntu yaguye yagira isoni, ntakunda kurebana n'abakijijwe bari bamuziho iby'agakiza. Ngo aravuga ngo umukristo abwira Byiringiro ngo ngo babageze imbere, ngo aramubwira ngo nibutse inkuru bambariye ngo y'umunyangeso nziza, ngo nawe wasinziriye muri kariya kayira ngo kanyujijwemo Musubiranyuma, ngo umunyangeso nziza ngo yitwaga Nizerabuhoro, ngo ariko we yari yaraturutse mu mudugudu wa Mutaryarya, ngo kandi rwose ngo yajyaga Isiyoni abishaka, ngo ariko nyine ngo yagiraga intege nke, yitwaga Nizerabuhoro n'izina risobanura uko imyizerere y'ingana. Ngo nuko ngo bambariye inkuru ye yuko yageze hariya bacishije Musubirinyuma, ngo hari ahantu haca abantu benshi, abantu benshi barahanyuzwa bananiwe. Ngo yarahageze arahasinzirira, ngo hasinziriye ngo aterwa n'abambuzi 3 b'abavandimwe, ngo b'ibisambo by'ibinyamaboko. Umwe yitwaga Mutimurabye, undi yitwaga Mutiringira, undi yitwaga Mushinjwa ibyaha. Ngo ni abambuzi b'abanyamaboko. Bene data muri iyi nzira hari abambuzi b'abanyamaboko, batwambuye intwari, badukuyeho abasengaga neza, bishe impano z'abahanuzi, bahumye amaso y'abarebaga berekwa. Abavugishwaga n'Imana bahuye n'ibyo bisambo birabambura, nubwo batapfuye ngo bahambwe cyangwa bahagarikwe mu itorero, ariko barapfuye. Nawe hari abuzi, nanjye hari abunzi, ariko Mana uturengere. Abagenzi ngo baganiriye rero, ngo Byiringiro aramubwira ngo nuko amaherezo y'uwo mugenzi ngo bakubwiye ngo iki? Ngo aramubwira ngo barambwiye ngo Nizerabuhoro yarahahondobereye. Mwene data, guhondobera bibaho, gucika intege no kunanirwa bibaho. Ntawe udahondobera muri iyi nzira. Hari aho ugera ukagira imbaraga, hari aho ugera ugahondobera kubera urugendo. Wa muririmbyi yaravuze ngo nunanirwa mu rugendo inzira imaze kuramba, iyi nzira irambye, ko no mu makuba yize Imana izakuruhura. Aramubwira ngo barambwiye ngo yarahondobereye, ngo asinziriye, ngo aterwa n'abo bambuzi. Ngo baramukanga rero, ngo Mutimurabye ngo aramubwira ngo duha amafaranga yawe yose y'impamba. Ngo Nizerabuhoro yanga kuyatanga. Ngo Mushinjwa ibyaha mukubita inkoni y'inshyimbo mu mutwe, ngo aramukomeretsa. Uwo mwanditsi yaravuze ngo ni uruguma, ngo urwo ruguma ngo nabonye ko ashobora no kwicwa no kudatsina. Ngo hanyuma Mushinjwa ibyaha ngo ashora ukuboko mu isaho, ngo arayamwaka ku ngufu, undi atayatanze, ngo ariko arayamwaka, ngo amwambura amafaranga ye hafi ya yose. Ngo Nizerabuhoro kuko yari umunyantege nkeya kandi adashaka gutanga iby'agaciro, ngo bona nta kindi ari burwanishe, ngo ariko avuze induru. Ngo avuze induru ngo hano hari abambuzi, hano hari abambuzi, hano hari abambuzi. Ngo maze abo bambuzi ngo bikanga imirindi y'abandi bagenzi b'intwari bajyaga i Siyoni. Imana ishimwe cyane. Nizerabuhoro nta kindi yari gukora ngo uretse gutaka gusa, ngo akavuga ngo aha hari abambuzi. Ngo maze ibyo bisambo ngo byikanze imirindi y'abagenzi, ngo bikanga ingendo y'umuntu witwa Muhabwabuntu bwinshi. Ngo baravuga ngo niba ari Muhabwabuntu bwinshi, ngo dusanze aha ngaha ngo yatumarisha inkota, ngo bamwaka ibyo bamwatse, ngo bariruka baragenda. Mukristo abwira Byiringiro ngo iyo niyo nkuru bambariye y'uwo mugenzi. Ngo hashize akanya gato,
ngo arahembuka ngo agenda atogatoga ngo ngaya amakuru bambwiye. Byiringiro ngo aravuga ngo ariko ndatangaye ngo ye maze ngo ibisambo ngo ibyo bisambo si ibinyantege nke se ngo abantu bikanze imirindi gusa batarabona n'abagenzi ngo maze bakamusiga bakagenda ngo kubera iki bamwambuye ngo akemera ngo aba yarashwashwanije akarwana nk'umuntu w'umugabo ngo wenda akanya gato. Byiringiro yari afite amavamuhira, yari afite imbaraga. Iyo umuntu agihamagarwa agira umuriro, agira umubyutsa, arasenga agakundana, nta matiku aba yari yagerayo mu idini, nta bintu biba byari byamushishimura ngo bimukuremo urukundo. Byiringiro rero afite imbaraga n'uwo muriro n'urukundo n'imbaraga z'ibyiringiro nyinshi. Umukristo ngo babiganiraho cyane, umukristo aramubwira ngo ariko se wowe ngo abo bambuzi nakubwiye ko ari abanyamaboko, none yabarwanya ate kandi ari umunyantege nke yitwa Nizera Buhoro? Ngo none se byaje kugenda gute? Ngo aramubwira ngo yagize urugendo rubi, ngo yagiye asonza kenshi, ngo yaryaga ari uko hari umuntu ari abamufashije bakamuha, ngo yagize imibereho mibi cyane yo gusonza, ngo ikindi cya kabiri ngo uko kwamburwa kwamuhinduye umunyamaganya menshi cyane. Byiringiro avuga ngo ariko njye sinumva uburyo ngo abo bambuzi atabarwanije wenda akaneshwa, ngo ariko yagerageje. Maze mukristo kuko ari mukuru mu gakiza, iyo umuntu ari mukuru mu gakiza akaba yararwanye n'ibintu byinshi abakurusha inararibonye, iyo umuntu agikizwa vuba, natwe cyangwa tugikizwa twavuga ibintu bikomeye ukumva ntiwumva ukuntu umuntu yaneshejwe, umuntu yanakwihana. Mbe nkugarukiye aha ngaha kabisa, umuntu yanakwihana. Kera hari igihe twagize ububyutse, umuntu yakwihana, ndatanga urugero aha, umuntu yakwihana ngo yagize amaso y'ubuhezi, nkavuga nti reka da ko nabonye avuga ku ndimi nshya, iyo hari ufite umwuka wera byaje bite? Njyewe mu mutima simuha imbabazi, sinumva ukuntu byaje. Twari abana rero bakijwe buzuye umwuka wera mwinshi, ariko bukeye tugenda duhura n'ibicogoza abantu tuza kumenya ko gucogora kubaho, tugatanga imbabazi zivuye ku mutima. Imana idufashe. Byiringiro niko yari ameze. Mukristo ngo Byiringiro yanga kubyemera, yumva asa n'ugaye Nizera Buhoro, ariko mukristo aramubwira ngo uva mwene data, ngo iyo aba ari wowe watewe n'abo bambuzi, ndabyemera ko wararwanya ugashwashwanya akanya gato gusa gato, reka nkubwire abo bambuzi ngo abo bambuzi ni abanyamaboko, ntabwo ari abanyantege nke. Ngo kandi ureka nkubwire ngo n'intwari za kera, ngo abo bambuzi bigeze kuriza Eliya, ngo bahateye Eliya avuye kwica abahanuzi 850 ku musozi Karumeli, ngo ariko umunsi Yezebeli yamwandikiye urwandiko ngo ubugingo bwe arabuhwanya n'ubw'aba bandi. Ngo abo bambuzi bahise batera Eliya ngo arahaguruka ajya kwiyahura munsi y'igiti cy'umurotemu, ngo kandi uzi neza ko Eliya nawe yari intwari. Ngo abo bambuzi barijije Yeremiya, ngo uzi ko Yeremiya yari yaritanze ari umuhanuzi ukomeye, ngo ariko ararira babwira Imana ngo waranshutse nemera gushukwa kuko undusha amaboko. Ngo abo bambuzi ngo barijije Dawidi, ngo bigeze bamutura no mu isayo, ngo yabishobora itaramusayuye, ngo ni ukuri ngo niba ari kugira ubugingo nk'ubwo abantu 1000 bwari guheramo. Aravuga ngo kandi abo bambuzi ngo bagiye bariza ngo na Petero, ngo uzi ko yavugaga amagambo menshi cyane, ngo avuga ko azarwanira n'umwami, ngo ariko baramuteye ngo umujabuja, ngo amubajije ngo nawe uri kumwe n'uriya mugabo, ngo Petero arivuma ararahira ngo ahakana ko atazi Yesu. Ngo n'abo bambuzi bari bamuteye. Ngo mwene data, ngo twebwe abagendera ku maguru, ngo ntitugaye abandi abo twumvise ko baneshejwe, ngo twibaze ko tuba twababonye tukarwanisha ubutwari. Ngo kandi nanjye mwene data, ngo baranteraga kenshi muri uru rugendo. Ngo abwira Byiringiro ngo rero ngo ubwo intare n'ingwe bitarandya, ndasaba Imana ko tazanahura nabyo ngo ndebane nabyo. Ngo twe kwirarira rero tukigenda ku maguru, ni ukuvuga ngo abacyambaye umubiri be kujya birarira ngo bumve ko bahinyura abananiwe, kuko nawe imbere haba hari ubunyereri cyangwa uzahurira n'ikindi cyakunaniza. Ngo Byiringiro abyemeye atinze. Rero abantu batinda ku guca urubanza ku kibazo cyabaye ku mugenzi ujya mu ijuru, akavuga ati reka uko twari tumuzi biriya ntibikwiye kumubaho, yananiwe kwihangana, yarakabije, yaracogoye cyane cyane ko abagenzi bakunze no guca imanza cyane, bakavuga ati buriya n'Imana yamuhannye. Umuntu yagira ibyago byinshi, yahura n'akaga kenshi ko muri uru rugendo twavuze, iyo twahereye kugeza aha tugeze, ugasanga abantu bamwe bagatangira bakahanura. Tugira abantu bameze gutyo, babona ikibazo cyabaye bagahanura.
yaba yarumvise nk'udukuru akatugenderaho. Ibyo byabaye no kuri Yobu, ba bagabo baraza biyiriza ubusanzwe iminsi 7 bavamo bayobye, bariganijwe bati abana bawe baracumuye, nicyo gituma Imana yabishuri mu bihano. Nta mukiranutsi wacirwaho iteka, gutya atarahishe ibyaha. Kura amasubyo mu maboko yawe, niba waranywereye amasubyo ku biganza byawe, jugunya ikibi kure y'urugo rwawe ko wabona amahoro. Ari nkanjye mbashatse Imana bene data. Iyi nzira iragoye, kandi aho umugenzi yanyuze nawe niho unyura. Ni ukujya tugenda twirinda. Aka gatabo kavuga iki rero? Kavuga yuko mu Kristo icyo kiganiro cye na Byiringiro bagitinzeho, ashaka kumvisha Byiringiro yuko nizera buhoro atari gushobora kurwana n'abo bambuzi. Yaramubwiye ngo none se koko abo bagenzi baraje bamukuraho bambuzi? Aramubwira ngo bikanzeho bita muhabwa buntu bwinshi. Muhabwa buntu bwinshi ukomeje nusoma iki gitabo ugasanga n'amagambo y'Imana bifashishije muri ibi, uzasanga ari Pawulo. Yaravuze muhabwa buntu bwinshi ngo wiyaje ngo abarwanisha iruba, ngo akabakubita inkota ye ngo akabageza ku karume. Iruba iryo jambo ni umwete. Kubageza ku karume nubisoma uzibaza mbese kurwanisha iruba no kubageza ku karume ni iki? Muhabwa buntu bwinshi ngo arwanisha inkota ze neza cyane. Ngo ubu uyu mugenzi yaramuvuze, umva injyana ye n'ugasoma uzasanga ari Pawulo. Kurwanisha iruba ni umwete, kubageza ku karume no kubatsinda ukagera ku ntego. Imana idufashe cyane. Hanyuma rero umukristo abwira Byiringiro ngo umuntu wanesha ababambuzi, ngo ababambuzi ngo icya mbere ni abanyamaboko, icya kabiri ngo shebuja ntabakure yabo. Wiyumvise bagize ikibazo ngo uzerera nk'intare wenyine ariyizira, akabatabara kuri urwo rugamba, akabafasha kugira nawe umugenzi. Ariko ngo umuntu wabarwanya ngo kereka yabahetswe n'ifarashi yari ihetse Yobu, ngo niwe watsinda ababambuzi gusa, kuko yaramaze kumwereka intwari zo muri Bibiliya zagiye ziterwa n'ubwoba. Umva umutima urabye, mutiringira mushinjwa ibyaha, ni ibintu bigutera mu mutima, umutima ukaraba ugacika intege zigashira, ibyiringiro nabyo bikaranduka. Iyo bigeze aho Pawulo nakubwira ati waracumuye, warahemutse, ubundi si uri umukiranutsi, ibintu nk'ibyo. Imana nitugire neza. Hanyuma aramubwira ngo uwatsinda ababambuzi ngo reka nkwereke uwo ari we, ngo kereka yabahetswe n'ifarashi ya Yobu, yari ihetse Yobu. Aya magambo yo mageze ahantu haranezeza cyane, kubera ko najyaga nimva ibyago bya Yobu nkibaza ukuntu Yobu yanesheje abana 10 bapfuye n'ibyamubaye, ngo ntabihereze no ku Mana, ngo ntajye nkumva zirambaraga, nkumva biransiga cyane. Naje kumenya ko hariho izindi mbaraga Imana itegurira umugenzi yagiye kwinjira mu kigeragezo gikomeye cyane. Aramubwira ngo wabanesha ngo keretse yabahetswe n'ifarashi ya Yobu. Ngo kandi umva ko bavuze ko nizera buhora aba yarashwashwanije akarwana, ngo nta mbaraga zo kurwana yari afite, ariko nta buryarya yagiraga. Iri jambo na Yobu bamushinja ibyaha, aravuga ati ibyaha ndabyemera ariko sindi indyarya, nibingurira ntabishaka. Aravuga ngo kereka ahetswe n'ifarashi ya Yobu ngo niwe wabatsinda. Ngo umva uko Bibiliya ihivuga, ngo isuzugura ubwoba, ngo igasanganira ingabo, ngo ntakitinya. Ngo iyo igeze mu gikombe cy'intambara ngo iraraha, ngo yishimira imbaraga zayo, ngo igira umugara uhungabanira ku ijosi ryayo. Nyine ngo iheka uwo yaje gufasha, ngo ikajya mu gikombe cy'intambara ikaraha, ngo ntihungishwa n'urusaku no guhinda kw'abagaba. Iyo yumvise urusaku rw'intambara hose ngo irivuga, ngo ikaraha, ngo ikavuga gutyo. Ngo ubwo rero ngo uwaba ahetswe n'iyo farashi yari ihetse Yobu ngo niwe warwanya bari abambuzi ngo akabatsinda. Ngo rero nizera buhoro, ngo ikindi wibuke ko ingabo z'umwami wacu zose atari inyamaboko kimwe. Ngo hariho abafite amaboko nk'ay'imfizi, ni ukuvuga kwizera kwinshi. Ngo hariho n'abafite amaboko nk'ay'ifundi. Ifundi ni akanyoni abantu benshi bazi kagira umunwa muremure. Ngo hari abafite amaboko nk'ay'imfizi, hari n'abafite amaboko nk'ay'ifundi. Ubwo rero nizera buhoro, ngo kwizera kwe amaboko ye n'imbaraga ze ni nk'ayanyoni y'ifundi. Ngo ariko nka Yobu ni nk'imfizi ko yaraheshutse n'ifarashi. Ubwo rero ntabwo wajya kuvuga ko yashobora kurwanya abo bambuzi, ngo ingabo z'umwami zose ntizinganye amaboko, ariko zose umwami wacu arazemera. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero ngo Byiringiro yaje kubyumva, ngo aravuga ngo ngo byabanje kumerera nabi, ngo ariko noneho ngo ndabyumvise kubinsobanurira neza. Ni byiza ko abantu basobanukirwa, bakanasobanurirwa, bakajya mu nyigisho, bakiga, bakabwirizwa, bagahugurwa kugira ngo dusobanukirwe, kuko biragoye gusobanukirwa ibintu byose.
naranezerewe cyane ngo arangije ngo barakomeza urugendo rero. Iyi farashi yari ihetse Yobu rero n'ubundi biri mu gitabo cya Yobu, ayo magambo arahari. Bibiliya niko iyivuga, uriya mugara ngo uhungabanira ku ijosi ryayo ngo usobanura kwizera, ngo ikirimba kijegerera mu mutwe wayo, ngo ugira umugara uhungabanira ku ijosi ryayo, ngo isuzugura ubwoba, ngo isanganira ingabo, ngo nta kitinya, ngo yumvise amakondera hose ahantu hose, ngo irivuga ngo utyo, ngo ikarwana, ngo ihetse uwo yatumweho, ngo nizo mbaraga Imana yatije Yobu ziramufasha, Yobu yambuka aha hantu neza araharenga. Abagenzi rero ngo bakomeje kugenda bagenda baganira, ngo bageze imbere rero muri icyo kiganiro bagize n'abandi benshi bagiye bahura nabo, ngo bahura ngo bagera ahantu hari utuyira twinshi. Ntabwo ahantu hose hasa, hari ahantu ugera ukahasanga hari ibibazo byinshi, ukibaza ukuri n'ibinyoma bikagucanga. Ngo bageze ahantu hari amayira menshi, ngo utwo tuyira twinshi barahagarara, ngo bibaza icyo bari bukore, bibaza inzira y'ukuri ariyo, birabayobera, ngo baribaza se turaca muri iyi Gisiyoni n'iyi. Aka gatabo karavuga ngo uwo mwanya haza umugabo ngo wambaye umwenda wera mu bitugu, ngo arababwira ngo se ko muhagaze mujijinganye. Iyo bageze mu rujijo rero haza amajwi menshi, ngo baramubwira ngo turajya i Siyoni, ngo ariko muri izi nzira zose ngo twayoboye inzira y'ukuri twacamo. Hari igihe umukristo agera imbere y'ikibazo rero akibaza ibintu nimbijyamo yenda Imana irabyemera, yenda iyo ugiye muri ibyo bintu ngo Imana irabyemera cyangwa ntibyemera. Tayari aho niho Satani ajya ategera abakirisito, akazana amajwi, akazana amayerekwa, akazana inzozi, abahanuzi bagahanura ari benshi, ukibaza ukuri kwabyo, ukibaza uvuze ukuri. Aho niho abana mu gakiza cyangwa se umuntu acogoye yanga ubuhanuzi akanga abahanuzi kubera yahuye n'amajwi y'abariganya. Ngo bari kujijinganya muri ayo mayira menshi, babonye umugabo ngo wambaye umwenda wera, ngo abahaye ibitugaragara se murajya bati turajya i Siyoni ariko twabinzira nyakuri, ati nimunkurikire dore nanjye niho njya. Ngo kubwo kureba umwenda wera yambaye, ngo bahita ko baramukurikira, ngo arabajyana, ngo abatesha inzira, ngo bagejeje ahantu, ngo bakubita mu kigoyi, ngo kirababohaboha, bisanga bakiryamyemo nk'uwagufungira muri supanete ntugire aho usohokera, ngo maze bisanga baryamye mu kigoyi, naho ni umuriganya wabategeye aho. Ikosa ryahabaye ni irihe rero? Abungeri bari bababwiye ntabwo biyibutsa amagambo babwiye. Igituma amagambo y'Imana tuyabwirwa ni ukugira ngo ayo magambo adufashe ku buryo intambara tuzahura nayo uzibukira ijambo ry'Imana wumvise muri iki gitabo cy'umugenzi, rikagufasha kwirinda abahanuzi b'abariganya no kutagwa mu kigoyi. Muriganya ngo basigaho ngo wa mwenda umuva ku bitugu baramubura, ngo bashake uko babigenza ikigoyi ngo kirababohaboha, kandi ngo baraniha, ngo kibatera intege nke, ngo izo ntege nke bazitindamo, ngo bashaka uburyo bahava birabacanga. Hari ibintu biba bisa n'ibyavuye ku Mana, ngo Imana yaravuze, Imana yaravuze, abahanuzi bakabwira abantu ibintu, n'undi akavuga ibintu, undi akavuga ibintu, bya bintu bikazavanga umugenzi akibaza ari buvangure Imana na Satani mu buhanuzi bwinshi, bikamuyobera, ujya usanga byarabereye abantu ibikomere. Ikigoyi cya muriganya ngo bagitinzemo ndetse ngo kuhava birabananira, ariko bari bagiye gusoma za nzandiko bahawe n'abungeri ngo zibarinde abariganya. Iyo wibagiwe ijambo ry'Imana ugacogoraho gato, Satani araprofita ahita akuboneramo. Nuko yabaye wahora acanye amaso maremare aduteze, kandi mwibuke ko Pawulo yavuze ngo dukirana n'abo tutareba ariko bo baratureba kuko ni imyuka. Aka gatabo karavuga ngo bitinze rero ngo umuntu yarahabasanze, Imana ni nziza, Imana ishimwe, ngo arababohora bakura mu kigoyi, ngo maze kukibakuramo ngo arabajyana basubiza mu nzira bataye, ngo yahabagejeje, ngo arababaza ngo mwagiye muri iriya nzira gute? Basubiramo nk'uko nabivuze. Ni iki cyatumye munyura hariya mukajya mu kigoyi? Ngo ni umugabo wambaye ibyera, ngo nta kimenyetso na kimwe twigeze tumubonaho cyerekana ko twaba tuyobye. Ngo arabaryamisha, ngo yari afite umugozi umeze nk'ikiboko ku buryo gatatu, ngo arabakubita, ngo arababwira ngo abo nkunda bose ngo ndabacyaha nk'abahana ibihano byanjye. Ngo abagenzi bamushimira icyo gihano bakomeza urugendo. Ngo kandi yarabaje ngo kuki mwayobye abungeri, mwavuye ku bungeri bababwira ngo iki? Ubundi abantu tuzazira ibyo twumvise tutakurikije. Abantu bazahanirwa ko bumvise amagambo menshi y'Imana, bumvise impuguro, bumvise ijwi ry'Imana, bumvise ubuhanuzi bw'ukuri, bumvise indirimbo z'ukuri, bumvise
nta kindi abantu bazazira ko batakurikije ibyo bumvise. Yarababaje ngo bungeri ntabwo bababwiye ibyo bariganya, ati rwose barabitubwiye, nta nzandiko babahaye twari tuzifite, kuki mutazisomye ngo twarabyibagiwe? Yemwe bene data mukanguke twibuke iminsi ya kera. Abagenzi rero ngo bamaze kubakubita bakomeje urugendo baragenda, bahuye n'ibintu byinshi ntari buvuge, ngo bageze imbere bahura n'abantu babariganya. Icyo gihugu bari babwiye ibintu bibiri bikomeye, ngo barabwiye ngo birinde abariganya, ngo kandi birinde no gusinzira mu gihugu kiroze, ngo kuko uhasinziriye akibeshya akaryama ntabyuka. Abo bagenzi ngo bageze imbere rero ngo bahuye n'umuntu witwa Muhakanamana. Muhakanamana ngo ahuye nabo ngo arababwira ngo ese ngo murajyayo? Ngo turajya i Siyoni. Ngo araseka cyane ngo mwarihenze, ngo icyo gihugu muvuze ko muraveze ngo turavirimbukira, mbese bamuha ubuhamya nk'abantu bashyushye bajya mu ijuru. Ngo arabaseka cyane aravuga ati mwaribeshye, ati maze imyaka myinshi narabatanze kugenda, yewe icyo gihugu naragishatse ndakibura, mwaribeshye, ati ndicuza imyaka namaze ngenda niringiye ibitabaho, none ngarukiye kure namwe umugezi, ati musubire inyuma. Ngo arabahugura. Umukristo ngo abwira Byiringiro ngo ese mwene dango ibyo uyu mugabo arimo atubwira ngo nibyo? Undi aravuga ngo ceceka twirinde abariganya, ngo bibagiwe inkoni twakubiswe. Ngo nanjye kwara kugira ngo nkubaze numve ko wabitegeye amatwi, ngo sinari nshatse kumwumva. Ngo arababwira ngo maze imyaka myinshi ngenda narabatanze, ngo mbonye yuko muri kurushywa ngo muzahembwa urwo rugendo n'imiruho ibamo, gusa aho ndagarutse ninezeze, ngo muze tujye kwinezeza n'ibyo twataye birambabaje. Bibiliya ivuga ko umupfapfa ngo avuga yuko nta Mana ibaho. Hariho abantu bahakana Imana akaguhakanira ati ibyo ntayibaho, ari ibintu abantu bazanye, ari ibintu abazungu batubeshye, ari ibintu n'ubundi abazungu bazabatakura, ariko Imana yacu irahari. Aba bagenzi rero bakomeje urugendo, ngo baragenda bageze imbere, noneho nshaka gusoreza, ngo bageze ahantu ngo Byiringiro yumva atangiye gufatwa n'ikintu bita ibitotsi. Ibitotsi rero ushobora kwibaza ngo mbese ibitotsi ni bibi? Ibitotsi ntabwo ari bibi, ibitotsi ntabwo ari bibi. Uzumva umuntu avuga ati bavandimwe mfite ikibazo cyambujije ibitotsi ndara ndasinziriye. Iki gihugu kiroze ni ahantu h'ibisubizo. Uhagaritse umutima ntasinzira, ariko uguwe neza wese akarya agahaga arasinzira. Ngo babageze mu gihugu kiroze, ngo bari barabwiye ngo kirimo icyuka, ngo kigira icyokatsi, harimo umwuka, harimo icyokatsi, ngo icyo cyokatsi kiza gake gake, nta mubabaro, ntacyo wumva, ikirere cyacyo ngo kiraruka. Ubu tugeze mu gihugu kiroze, abantu barasinziriye. ngo Byiringiro atangira kumva ibitotsi n'umunezero wabyo, ngo aravuga ati ndasinziriye pe, babwira umukristo ati ndasinziriye. Ikintu cyiza cy'ababiri baruta umwe ni uko n'uzajya usinzira ujya ushaka mugenzi wawe wiringiye, umubwire uburyo usigaranye intege nke, utakiriza ubusa, utagisenga, usigaye wumva amaso y'ubuhehesi yaragufashe, ibyo wari waranesheje bigaruka, mbega wumva nawe widamarariye. Ibyo bintu ujya ushaka umuntu mwabana wiringiye neza, umwaturire ibitera ibitotsi. Ibitotsi si ibyaha bigaragara, ibitotsi si ibintu, si ukwica umuntu ngo uroge wibe bagufatire mu cyuho, ni ukugenda gake gake mu mutima. Abantu barasinzira mu bwibone, babonye amafaranga barahasinzirira, urucuruzo rwaraje. Muzabirebe iyo abantu bari mu bushomeri, bari mu bukene, bari mu bibazo, burira imisozi bakajya mu bibaya, bakajya mu mazi, bagasenga, bagakataza, bakabyumva ko kuko basenga bagakanguka pe, Imana ikavugana nabo. Ariko yazasingira ibisubizo gake gake, asinzira akazasenga, aravuga ati ndetse Imana yari yarabivuzeho. Byiringiro ngo afashwe n'ibitotsi, ngo arasinzira, ariko aravuga ati mwene da, ati ndumva ibitotsi bibaye byinshi. Mukristo aravuga ati reka ati bibagiwe ko abungeri bavuze ngo ntituzasinzirira ahantu haroga, tugeze mu gihugu kiroze, none nawe urambwira ngo urasinzira? Ati reka da, ati Bibiliya se nivuga ngo umukozi anezezwa no kuruhuka, ati ahubwo reka turyameho gakeya, dusinzire turuhuke, tubone gutora izindi mbaraga, maze tugende. Hari igihe umuntu asenga kenshi azabona ibyo kurya. Njya numva abantu benshi babivuga, akarya akavuga ngo singiye kongera kunanuka, nkora nsenga narakukubye nkanuye amaso, ngo ni kera nsenga Imana impaye ibiryo, ngo hari igihe cyo gusenga n'igihe cyo kurya.
ariko yarya akarya akagendera ko agahinduka umunyabitotsi ni urugero natangaga. aha hantu rero ngo umukristo ahageze yiringira agize ibitotsi, umukristo aramubwira ati reka twirinde ibitotsi. ati ndabyirinda gute ko naremerewe, ahubwo ko naryama ngasinziraho gato wenda nkangutse ko natora agategeye. umukristo ati se wibagiwe ko batubwiye ko uhasinzira adakanguka biba birangira urugendo rushirira aha. ati none ndabigira gute ngo tuganire? ariko amubwiye ngo baganire, Byiringiro aramubwira ati navuga nte kandi nsinziriye? wowe rero noneho ubwo usinzira bari wowe uvuga, umukristo yaravuze ngo tuganire, ngo turaganira iki se? ngo ibyo umwami yadukoreye. Byiringiro ati uravuga ndasinzira ntacyo numva, no kuvuga birangoye. umukristo aravuga ati noneho ubwo usinzira bari wowe uvuga, kuko nimvuga wowe urasinzira, ariko ubwo usinzira bari wowe uvuga. bishaka kuvuga iki? mwene data, niba wari ufite impano y'Imana Imana yagukoreshaga mu buryo yagukoreshagamo, nudakora uzasinzira. Byiringiro wari ufite ibitotsi ngo yategetswe kuba ari wowe uvuga, noneho ngo muri uko kuvuga akangukirako. niba wari umuvugabutumwa, haguruka nubwo uri mu ntege nke, wikumviriza intege nke, ugenda umwami araguha icyo uvuga, mu gutangira kuvuga urakangukiramo. niba waragiraga impuhwe ukagira ubuntu, ongera ubikore, niho uzakura imbaraga zo gukanguka wowe gusinzira. Byiringiro rero ngo aravuga ati nubwo mbwira kuvuga, ndakubwira iki ko nta n'ikintu nibuka, ndahera he? ngo aramubwira ngo ngaho mbwira tukatuganira uko umwami yadukijije. ngo noneho se mvuga iki? ati mbwira ukuntu wakijijwe, ko twagusanze mu rurembo rw'imburamumaro, burya waje kwemerera inzira gute ko mwadusekaga mwese? atumbajije uko nakijwe. ati ibyo abayibutse gatanga ka mbere, Imana nishimwe cyane. amubwira uko yakijijwe rero, ngo aravuga ngo ni Mwizerwa yazaga iwacu kenshi, twaganiriye kenshi. uriya muntu rero Byiringiro, ubushize tuganira twavuze ko mu rupfu rwa Mwizerwa amaze gupfa, ngo mu ivu rye bamaze kumutwika, ngo mu ivu rye niho Byiringiro yavutse ajyana na mukirisitu. Imana ishimwe cyane. yaramubwiye ngo Mwizerwa twaganiriye inshuro nyinshi, ngo ambwira ibyo kurimbukiro, ngo ambwira iby'urubanza rw'iteka. ngo ibyo bintu byanteraga ubwoba, ngo ariko natandukana nawe, ngo ubwo bwoba bukagenda bugabanuka, nkasubira mu ngeso zikundwa n'umutima wanjye, nko gukunda iby'isi n'ibintu byinshi cyane za ngeso zo mu isi. ngo hanyuma se ngo nyuma bikagenda gute? yamubaje ibintu byinshi nawe uzabisoma. ngo akavuga ngo noneho naba ntandukanye nawe, umukristo aramubaza ngo nta kintu, nubwo wabaga wabyibanyemo, nta kintu cyongeraga kukwibutsa amagambo Mwizerwa yakubwiye? ngo aramubwira ngo hari icyabinyibutsa. akabona igiki? ngo iyo nahuraga n'umuntu ukijijwe, ngo nahitaga numva ibyaha byanjye bindeze. burya mwene data, niyo waba nta kintu uvuze, ariko ukaba uri umukristo mwiza wera imbuto, burya hari umuntu muhura kureba gusa agahita ngo yibuke ibyaha bye. ako kantu karanejeje. ndasaba Imana imfashe, nawe uzagufashe tugire imyitwarire myiza. ngo iyo nahuraga n'umuntu ukijijwe, ngo nahitaga nibuka ko kurimbuka kwanjye kuri hafi. ngo ikindi, iyo nabonaga umuntu yapfuye tumushyingura, ngo nibuka ko nanjye nzapfa kandi nkajya mu rubanza. ngo iyo numvaga umuntu ukindutse, ngo numvaga nanjye nk'uwo mutima nuko nzajya mu rubanza. ngo bityo ngo ariko Mwizerwa yangarutseho kenshi, ngo ngera igihe mfata icyemezo, ngo ndizera ndeka ingeso zikundwa n'umutima wanjye, ngo niko guhaguruka turajyana. ubwo nibwo buryo Mwizerwa yamubyaye mu rupfu rwe, mu ivu rye havuka Byiringiro. ngo baganiriye ibyo gukizwa no guhamagarwa. urumva ko basubiye muri gatanga ka mbere, bibutse iminsi ya kera, ngo imbaraga ziragaruka, ngo isoko iratoboka mu kanwa, maze Byiringiro ngo aravuga kuko ngo aravuga ngo ikindi narebaga imbuto mwera mu rurembo rw'imburamumaro, nkuhareba abagome babo ukuntu babagira nabi mukihangana, nkuhareba ukuntu babakubita ngo mukabasabira umugisha, nkuhareba ukuntu mwihangana nk'abareba bitaboneka. ngo ibyo bintu mwakoze byose byambereye mwagakiza gakomeye, ngo bituma nemera. baguma babiganira, basubira muri za mbaraga za kera. ibyo bintu byashujemo Byiringiro imbaraga, yibutse uko yakijijwe. ibyo bintu byashujemo umukristo imbaraga, arebye uwo babyaje ubutumwa bwiza muri ya mibabaro. ngo baraganira, ngo bagenda babiganira, cya gihugu kiroze baba barakirenze. ntaha rero ndi bugarukire, ubutaha tuzinjira muri Bewura, tuzaba tunasoza iki gitabo cy'umugenzi.
Imana idufashe. Mu rugendo harimo benshi, aho hagati mpasize abantu benshi bahuye nabo sinabarondora n'amagambo baganira, uzisomera nawe urebe, ariko wumve ko umukristo aribagirwa, kugira intege nke birimo, kuriganywa no kuyoba bibamo. Hari umuntu udashaka kwemera yuko yagira intege, jya ubyemera zibaho, ahubwo kugira ngo ukiri intege nke n'ikigoyi cya muriganya ni uko wemera ko wakiguyemo. Iteka abantu bahisha intege nke bakerekana uruhande rw'agakiza gusa, bagahora berekana ko bambaye imyenda yera, bagahora berekana ko batatongana, batagwa mu makosa, batagira gute. Abo bantu ni indyarya n'abirarira, bazagwa mu kigoyi kandi bagiheremo. Ariko iyo umuntu yemera yuko hari aho yanyereye, no gukira kwe kuba kuri aho ngaho. Ni naho umuti uri, umuti w'umutima uva mu kwemera ibyo waguyemo n'ibyo wanyereyemo, kandi ukanabivuga ntubigire ibanga. Rero abantu babitse amabanga y'ibintu byinshi banyereyemo, y'uburiganya bwinshi binjiyemo, cy'ibigoyi bya muriganya baguyemo, ibyo bintu bakanga kubivuga, bakabiririmbiraho, bakabivugiraho ubutumwa, bakabikora hirya, bakabitwikiriza imirimo. Nutabivuga bizakwicira ubugingo, umuntu w'imbere azabigwamo. Ibyiza ni ukubivuga. Ababiri rero baruta umwe. Abagenzi bakomeje kuganira, bumva ko bahuye n'ibintu byinshi. Kuganira rero ku banyantege nke, kuganira ku bantu bagenda bananiwe ngo basubiraga inyuma, bakavuga twongere tuvuge kuri Nizera Buhoro, bakamugarura. Ariko akajambo kari kansobye ni akanizera buhoro. Nizera Buhoro byaranejeje cyane, ngo nta buryarya yagiraga. Icyaha kizatuma abantu batajya mu ijuru gikomeye n'uburyarya burimo. Kwemera intege nke, kugira intege nke si ikibazo, ahubwo kuba indyarya ntuzemere nicyo kibazo. Nizera Buhoro ngo nubwo yari afite amaboko nk'ay'ifundi, ari umunyantege nke, ngo yarazemeraga pe. Ariko yari yavuye mu mudugudu wa Mutaryarya, bamusubiyeho ngo baramuganira, ngo ariko mubwira amaherezo ya Nizera Buhoro. Ngo Nizera Buhoro yakomeje gutogatoga, ngo agenda asaba, ngo akabeshwaho nuko bamuhaye. Ni wa muntu usigara wenda no gufasha abandi atakibishoboye. Hari igihe Satani yambura umuntu ibintu byose, wacuruza ntibigende, wahinga ntibyere, wakora ikintu ukazagira ubuzima bubi, ukazabona urinze usaza, utubatse inzu yo mu mujyi, ugasazira no mu ikode. Bibaho. Dore Lazaro yatuye imbere y'umukire, arinda apfa Imana itamuhuhiye mu ngata, ariko yubaha Imana, arwaye, asangira n'imbwa muri puberi, Bibiliya ivuga ngo zikarigata, ariko nta mbwa ishobora kurigata igisebe, kuko nta mbwa ibabarira inyama. Ariko Lazaro nubwo Imana isa naho itamutabaye, itamuhuhiye no mu ngata, nayo ngo yamuhembye igituza cya Aburahamu. Imana ishimwe cyane. Nizera Buhoro, Imana ishimwe ko itanyibukije. Ngo bamuvuzeho, ngo aravuga ngo ariko amaherezo ya Nizera Buhoro ngo yabaye ayahe? Nizera Buhoro ngo ese ubwo yasigaranye iki uwo munyantege nke ufite amaboko nk'ay'ifundi? Ubwo yasigaranye iki? Ngo aravuga ngo yimanye amabuye y'agaciro arayagundira. ngo nubwo yashonje, nubwo yagize ibibazo, nubwo iby'isi bitamuhiriye, nubwo ubuzima bwa none bwamurega, n'ubuzima bwa none bwabihiye Nizera Buhoro, n'ubuzima bwa none yahuye na bya bindi abantu ngira ngo bakunda kubyita inyatsi. Nta kintu yakoze ngo kimukundire, yarambuwe rwose ngo amafaranga impambi imutunga. Ubuzima bwa none ngo nta kantu keza na kamwe Nizera Buhoro yigeze asaruramo mu buzima bwa none ubu turimo. Hariho umuntu uhura n'ibibazo ukajya wibaza icyo yakozeho, ukabona ibintu bye byose byarasenyutse, ibintu byajya kwiyubaka bigasenyuka, mu bana bigasenyuka, mu rugo bikava bibi, hanze bikaba bibi, neza ukazarinda upfa, nta n'akazu kawe wiyubakiye cyangwa se wiguriye. Nabyo bibaho, reka bari rwo rugero ntanga. Nuko Nizera Buhoro byamugendekeye, ariko ngo yagundiriye amabuye y'agaciro. Noneho hariho akajambo keza cyane nakunze k'ikibazo Byiringiro yabajije umukristo, ngo ese niba yari afite amabuye y'agaciro, ngo kuki yasonzaga kenshi? Umukristo aramubwira ngo none ayo mabuye y'agaciro yari yagundiriye ngo yakoze iki? Undi aramubwira ngo yagurishaho maze akarya. Hari abantu bacuruje amabuye y'agaciro, ngo aramubwira ngo ayo mabuye y'agaciro ngo niyo ngwate ubugingo bwe, ngo iyo atayajyana ngo ahinguke i Siyoni ku irembo ayafite, ngo ntibamwugururira. Ngo niki cyazatumye bamwinjiza ururembo rw'ijuru ko ariyo ngwate y'ubugingo bwe, ko ari bwo bwenegihugu? Undi aramubwira ngo yagurishaho nka Esawu, ngo Esawu se ntabwo yasabye igaburo rimwe ngo agatanga ubutware? Umukristo aramubwira ngo utandukanya Nizera Buhoro na Esawu. Ngo Esawu nta kwizera na guke yagiraga, ngo nicyo cyatumye agurana umurage w'umwana w'imfura, ubutwara bugurana igaburo rimwe, ngo kuko atagiraga kwizera. Ngo ariko Nizera Buhoro nubwo kwari guke kwari kurimo,
haleluya, Imana ishimwe cyane. Yesu yaravuze ngo nubwo wagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, sinapi ni akabuto gato, ariko Yesu yatanze urugero ngo nuzagira n'akangana na sinapi ukazabwira imisozi ngo ugende. Ngo aravuga ngo none wagereranya nizera buhoro na Esawu. Ngo umukristo aramubwira ngo hariho abantu ngo udafite kwizera ngo yagurisha n'ubugingo bwe abugura na Satani. Ngo kose siko Gehazi yagurishije ubugingo bwe abugura na Satani umunsi ajya gufata inda mu mba avuye kwa Elisa. Ngo ariko nizera buhoro yagondera amabuye y'agaciro ngo ayakomeraho kuko yari azi ko ariyo ngwate y'ubugingo bwe. Ngo icya kabiri mwene data ngo ayo mabuye y'agaciro se akayagurisha nde? Ngo akayagura nande? Ngo wagize ngo muri iki gihugu hari abantu bazi agaciro k'ayo mabuye. Haleluya. Muri iyi si nta bantu bazi agaciro k'ubugingo kazwi n'ababufite n'ababutunze n'ababuhawe. Umunyabugingo niwe umenya agaciro k'ubugingo, abatazi iby'ubugingo kandi bari mu madini n'amatorero ni benshi. Ngo yaramubwiye ngo muri iki gihugu nta n'umwe uzi agaciro k'ayo mabuye y'igiciro ya nizera buhoro kandi n'umurage n'ingwate y'ubugingo bwe, ngo ntawe bayagura ko ntibazinaga. Ubukristo bufite agaciro gakomeye kuruta ubutunzi. N'umuntu yagira ubutunzi bwose bwo mu isi ntagire ubugingo, Bibiliya ihamya ko ntacyo byamumarira, kandi Bibiliya ivuga ko ubwinshi bw'ubutunzi butavamo ubugingo. Ikintu twahawe cy'igiciro cy'ubugingo ni ukuri ntabwo kingana n'ubutunzi bwose bwo mu isi. Ubugingo buruta ibintu byose. Ako kantu rero karanezeza, binyereka ko nizera buhoro ngo nubwo yagize urugendo rubi, undi aramubwira ngo cyakora ngo yagize agahinda kenshi. Bibaho ko abantu bagira agahinda kenshi, ubundi agahinda bavandimwe, ngo yagize agahinda kenshi, ngo ayo mabuye y'agaciro ngo rimwe yayibuka ngo akanezerwa ngo yari yarayaherewe igorogota nk'ingwate y'ubugingo, bamubwira ko natayatakaza azemerwa, ngo rimwe akajya nko kuyishimira, ngo ubundi yibuke uko yambuwe n'ingorane n'ibyago n'akaga n'ukuntu ibintu byamubayeho, ngo akongera akagira amaganya. Birashoboka ko wagira ikibazo kijya kikuvundurira umubabaro, ukongera ukibuka ibintu byabaye. Ubundi Bibiliya ivuga ko umubabaro abazajya i Siyoni, ngo umubabaro uzava muri bo ngo uhunge umuhashya. Nta handi umubabaro utura mu muntu. Niyo waba warabirenze ibyo bintu usigarana ubuhamya bwabyo, tugenda tubitangamo ubuhamya ngo kera byagenze uko, ngo ikigeni iki naciye aha hatari heza, ngo Imana irantabara. Biracyabitsaho, umubabaro uzasohoka mu bana b'Imana, uhunge umuhashya tugiye i Siyoni. Rero ngo umubabaro waramugarukaga ngo akibagirwa ko ayafite, ngo bigatuma ibyishimo bye bigabanuka, ariko ngo arayazigama. Zigama amabuye y'agaciro mwene data, zigama iby'ubugingo, naho ibindi byaguhombera byose, naho ibindi bitakwemerera, naho hari n'ibintu wasaba ntubihabwe. Ni ukuri mu isi hari ibyo tutazahabwa pe, ni ukuri hari ibyo tutazabona hano muri iyi. Ntabwo ibintu byose by'ibyifuzo dufite by'ibintu dushaka, hariho ibintu abagenzi ba Gisiyoni batahawe kandi bagezeyo. Nizera buhoro ko yagezeyo rwose. Natanze urugero ko Lazaro yagezeyo yarinze apfa, Imana itamuhuhiye mu ngata, bivuga ngo itamworohereje kukigerageza, apfira muri ya ndwara no muri ya nzara kwa kundi, ariko imuhemba igituza cya Aburahamu. Nizera buhoro rero ngo yagenze urwo rugendo rubi rurimo imibabaro myinshi n'ibintu byinshi, ariko ayo mabuye arayazigama ngo atuma yemerwa ageze i Siyoni. Imana idufashe tuzigama amabuye y'agaciro. Mu nzira hari ibisambo, mu nzira hari ba mutima urabyo bakaguca intege, bakakubwira ko ari kera usenga byihorere ntuzongere no kubivugaho. Hari ba mutiringira, harimo umushinzwe ibyaha ukubwira ati ntiwanababariwe na bya bindi byose, ubundi usa ntubyihana ukabisubiramo. Akaba yakubwira ati ushobora wiyahura unabireke, va no mu by'Imana, dore n'ubundi uhora uca umuntu, ntukemerejwe iri kubwira ko utababariwe. Umwami wacu agira imbabazi. Imana idufashe rero, Imana iduhe imbaraga zingana n'aya farashi yahetse yo turenga aho tugeze. Imana iturinde ibitotsi, tugeze mu gihe cy'ibitotsi. Iki gihugu kiroze, kiroga icyotsi cy'ibitotsi. Ibitotsi bikomoka mu kudamarara. Soza naje gusoma nimero ya 2 y'agatabo k'umugenzi, aravuga ngo abagenzi bakurikiye mu Kristo bahageze, ngo noneho basanze atari icyokotsi giteye aho kikiri aho, ahubwo basanze barahateye intebe, ngo amafoteyi, niko umwanditsi yavuze, ngo hateye intebe z'amafoteyi, ngo hageze agapfa kuyicaraho gusa. Kwahera imutu ubukirisitu busigaho kuri iyo ntebe. Ubu rero hateye intebe, kandi ikigeragezo cya nyuma ni ukudamarara, ni umurengwe, ni ugusubizwa. Umunyarwanda avuze ngo ikibagirana vuba ni inzara n'ubugumba, kandi ni nabyo binababaza cyane, ariko ngo iyo umuntu ashubijwe ngo abyibagirwa nk'ibitabaye. Rero ubu hateye amafoteyi, namwe murabibona bene data bazakurikira inyigisho.
ubu hateye amafoteyi we, nimero ya kabiri avuga ngo barahageze basanga noneho batereyeho abagenzi bagisiyona amafoteyi. Ubu hari intebe we, hari icyubahiro we, abantu bari mu kuzirwanira intebe, gushyirwa hejuru, kuzamurwa mu ntera, guhabwa agaciro. Nibyo dusengera, nibyo byifuzo, nibyo bitujyana mu mazi. Ugiye mu byifuzo wasanga ari bya bindi by'inaha ngaha hateye intebe, abantu bose barashaka kuzamuka kujya hejuru, bari kubirwanira mu matorero. Intebe zirahinda hanze, intebe zirahinda, abiga barashaka intebe, yewe we, ibintu birakomeye cyane, iterambere rirazamuka. Hateye amafoteyi, wirinde kwicara muri ayo mafoteyi. Ayo saa yacu tuzicara tugeze i Siyoni. Imana iduhe umugisha ku bw'aya magambo tuganiriye. Igice gisigaye ni kimwe gusa, tuzasoza ku nshuro ya nyuma twinjira i Siyoni, tureba ukuntu umugenzi yinjiye muri Bewura kandi akajya i Siyoni. Imana iduhane umugisha, Imana ibahe umugisha bazakurikira inyigisho mu izina rya Yesu, amen. Imana yacu udufashe ibyo duhura nabyo, turinde abariganya, turinde bamusubira inyuma, turinde bamurekamana kumva ibyabo, udukize intege nke zatuma tugwa mu bigoyi bya muriganya. Abantu bose babiguyemo bakaba batinze mu ntege nke zibabohaboshye. Ijambo ryawe ritubohore, ribohora abagenzi bazumva ijambo ryawe bazabohoke, bazongere guhura n'ikiboko kibakangura. Kandi abari bagiye gusinzira bishwe n'ibitotsi byo muri iki gihugu kiroze, kiroga ibitotsi bigisha abakirisito gusinzira kwatumye abantu basinda, abandi barasambana, abandi bararuga, abandi bariba, abandi bakora ibyaha biteye n'isoni kubera ngo usinda nijoro, usinzira nijoro. Ni kwandikiye Efeso yavuze uturinde ibitotsi bibi, kandi umugisha abana bawe bose bazakurikira inyigisho zaduhesha ubugingo budashira ku bwa Yesu.